isi yashyukwa ameze nk'ihene yarinze, dore ko ihene yarinze itabonye yimya ewa niba yabaye nk'insazi. Ewana yari yarinze ku buryo buri muntu wese mu kabari yaricaraga akareba cyane akabona kamwe cy'uko hata. Ese Rabi urazizi nawe? Reka Yego. Ubwo arimo arasoma Dubai, agasoma Bonfisi, agasoma Eme. Cyakore muraciriritse mw'abakobwa mwereka mbabwira umutuvura depression rero nkubabwira. Reka mbabwira umutuvura depression kugira ngo mutazongera no guhangayika. Niba ufite ikibazo icara mu nzu wawe ufate agasobanuye, ugenda ufatisha agasobanuye karoki kimomo, wicare muri sari wawe ushyira akaguru ku kandi ushyiremo roki kimomo, uyirebe filime izajya kurangira wagiye muri mudu, umujinya washize, ibintu byose byarangiye. Ubwo muba mubonye njyanye na Stone kuri moto turigendeye tujya kwinywera, twegere mu kabarano bakesha tujya kwinywera byeri. Ubwo abandi basigara bazi ngo tugiye gusamba. None kintu cyitse abakobwa bameze nk'abasazi. Twe twagiye tugiye kwinywera byeri. Melissa ari kumwe na Region nayo ndi kumwe na Stone mu rwego rwo kugira ngo umutekano wacu ngo twabonaga mwasaze mwigize nabi. Turagenda twinywera inzoga turitahira, buri muntu afata montagiwe. Ubwo mu gitondo aho kabutinda hibyukira. Mani mu gitondo ngiye kubona mbona Dubai aramamagaye. Tiririri telefone yabuza amahoro. Tiriri none arahamagara nk'umuzimu. Akubuza amahoro paka no guhumeka bikanga. Umwe niganda mubwira ati ufite ikihe kibazo? Ngo byuka nkufite inkuru, ngo ubunabyukiye ngo mu kazi ndi mu kazi, byuka nkufite inkuru. Ize nkuru mfite. Ati mwana wanjye tuzi ibintu byambaye, ati burya natashye kwa Shani, nageze kwa Shani, ati natanye na Bonfisi abana na Shani, ati twagiye Bonfisi amubonye Jessica yaje naze naribi bitwaye iki? Ubwo ngubwo ngo natanye na Bonfisi, ngo natahanye ngo na Shani, na wa mukobwa ngo ubana na Shani, ngo naho ngo uriya mukobwa ubana na Shani ngo yaramubwiye ngo ni umuvandimwe ngo baravukana. None ikintu kinansetse, ikintu nkundira zino ndyarya zo ku live zo ku TikTok, uwo Dubai aza kumbwira ubwo bugambo bwo kwa Shani yabumbwiye ndi kumwe na Biju, abumbwira ndi kumwe na Rabia, avuga uburyo yamurongoye na Bonfisi akamurongora. Ibyo bintu byarabaye ndagacika ijosi ndagatwika yura y'Imana, n'imbere y'Imana ndaye ku rubyaro rwanjye Imana yampaye. Nimba Dubai ndi kumubeshyera, Imana itwara umugisha wanjye, nizigere imibyishimo mu buzima bwanjye nzarinde mpfa mbabaye. Sinafata umuntu w'umugabo ngo nze kumuharabika. Mfite video ba Bonfisi baryamye kwa Shani. Ubundi se nago naziboherereje Rabi nago wabibonye? Ahiye koko. Hahiye danjye mba mfite ibimenyetso. Reka nkubwire rero, nushaka no kuza guhangana nanjye, uzi ngo nzaniye abanzi banjye guje uzabuzi neza yuko ndi bufata ibimenyetso. Ubwo imbobe birambwiye none se uri hehe ko ngufite amakuru yihutirwa? Nanjye rero kuntu nkunda inkuru kubi, inkuru z'abakeba zanjye none nzikunda umva. Nyumva ngo mukeba wanjye ngo kabaye, ngomba kumva kabaye nyine tu, kuko ubwo urumva mba mbisabwa. Ubwo mbanumiye uwo nuze Dubai abaje wanjye man. Dubai twakwakirije ibyo twari dufite kuko ntago duhahira, we nategeko ntago uri umugabo muri uru rugo ku buryo winjira nganga utegeke ngo bakuzanire iki. Jessica. Yego Divi. Utamereje kandi ngiye kudarapa nzi ngo wamereje do. Nyandikira WhatsApp ngiye nguteye mu ntari. Bako nago nguha ibirenze ndagwiza isanzwe batamba ubusa. Yani rwose. Jyaho nkwereke kuntu mugira account y'inyamahanga uzamure. Wowe ikukubwira ngo ndikuzana account y'inyamahanga ntunzamure yo nabiza nabiplayingiraho nibigira ikibazo. Account y'amahanga yitwa gute? Kubyanga nukubyanga. Umva umuwe iyo baryamye bisanzwe mana umenye ko ari icyaha. Ko ntaba mu Rwanda